nongeye kugushimira udukurikiye ku Isezerano TV ni by'agaciro gakomeye kuba wongeye kugaruka ku kuri Ishene kongeye kureba ibyo twaguteguriye uyu munsi tugarutse mu kiganiro cy'ubuzima twari tumaze iminsi tutabikora ariko igihe cyongeye kubitwemera ko tugaruka mu biganiro by'ubuzima turi kumwe rero na muganga Désiré Désiré amakuru amakuru ni meza turashima Imana nta kibazo namwe murakomeye tumeze neza ariko iminsi abakunzi batubaza ibiganiro by'ubuzima bimeze bite ya bimeze neza muri relax tumeze neza harashize igihe kinini tutagirana ibiganiro by'ubuzima ariko ntekereza ko igihe hari iki ibyiza burya igihe biziye biza bikenewe mwabyumvise rero turi muri Relax Life Center wasobanura abantu Relax Life Center Relax Life Center ni ikigo gikora ubuvuzi nyunganizi cyangwa se ikitwa complementary therapy akaba ari ubuvuzi bukomatanyije tuvura dukoresheje uburyo bw'amamashini asohora imyanda akangura imitsi uburyo bw'inyongeramirire imiti y'inyongeramirire ifasha abantu hanyuma rero hakazamo n'ubujyanama ku mirire birumvikana hanyuma Relax Life Center rero ntabwo yita ku barwayi gusa yita no ku bantu bafite ubuzima busanzwe aho dukora ibigendanye no kurinda cyangwa se ubujyanama mu kwirinda aha twavuga nk'indwara zidakira tuzi ko zandurira mu bigendanye n'imirire ubuzima tubayeho busanzwe so rero muri rusange Relax Life Center nuko nguko ikora nabyumvise rero ngira ngo mubashe gusobanukirwa twari tumaze iminsi rero ariko hari abakunzi bacu bari batubajije ibibazo hari uwari mbajije ibigendanye na prostate ubundi prostate ni iki ubundi prostate ni akanyama kaboneka cyangwa se n'urwungano ruboneka ku bagabo rukaba rushinzwe gucura cyangwa se kuvubura amazi agendana n'amasohoro ku bagabo uru rurenda rero rugenda mu masohoro y'abagabo nirwo rufasha amasohoro kuba akomeye kuba atari buhite apfa kuba ari bwihute kugira ngo akore akazi kayo so rero prostate ni urugingo ruboneka ku bagabo by'umwihariko uru ntago rusanga ku bagore utubwiye n'akamaro karwo ariko ngira ngo umukunzi wacu gwe yatubaje ku burwayi bwayo ndashanga noneho tugaruka uyu munsi ku burwayi bw'iyo nyama ese irwara byagenze bite uburwayi bufata gute yes wenda ku burwayi bwa prostate twahera ku bimenyetso aha bibanza byumvikana yuko umuntu wese ashobora kurwara prostate ariko wenda icyo twabanza kuvuga nuko abantu baba bafite ibyago byo kurwara prostate ni abagabo bafirengeje imyaka 45 by'umwihariko umuntu yo ntaga ashobora kuyirwara nibyo natangiriyeho ariko by'umwihariko iyo urengeje imyaka 45 ubugomba kujya kwa muganga cyane cyane nituvuga ibi bimenyetso hakaba hari ibimenyetso bigera kuri bitatu wibonamo ni byiza ko wagana kwa muganga cyangwa se ugatangira gufata ibyafasha prostate ari zo za food supplement tugiye tugira hano muri Relax Life Center ibyo bimenyetso rero ikintu twavuga cyane cyane kibanze ikimenyetso nkuruza ni kigendanye no kwihagarika iyo ugira iyo utangira kujya kwihagarika ukihagarika bigoranye ukihagarika wumva uri kuribwa ukihagarika wumva inkari zitaza ubundi kera abana bajyaga bagira ikintu cyo kurushanwa kwihagarika aho umuntu ashobora kwihagarika ubona ko zifite umuvuduko rero uriya muvuduko ubugaragaza ko prostate ifite imbaraga iyo rero prostate igenda ibyimba nanone igacika imbaraga niho umugabo ashobora kuba atabasha no kwihagarika muri santimetero 10 imbere yiwe hari nabo usanga rero ajya kwihagarika ariko ntizishireyo izi nkari ntizishireyo iki ni ikimenyetso mpuruza by'umwihariko ikindi twavuga rero ni ukuribwa ku ruhago aha turi kuvuga ku bagabo niba ugira ikibazo cyo kwihagarika nabi kwihagarika kubabara kwihagarika inkari ntizishireyo kuribwa ku ruhago kuribwa bikabije umutsi uzamuka ukagera kuri prostate cyangwa se ukaba wakwihagarika utabizi ntumenye igihe za inkari zasohokeye
ibi bikontrolwa n'ibyo bita muvoma muvoma motrice involontaire. Izi muvoma rero iyo zitari gukora neza nibikwereka ko wa mutsi wa prostate wagize ikibazo. Ikindi rero twavuga ni ukwihagarika kenshi nijoro. Ugakunda kujya kumva ushaka kwihagarika ariko wagera ku toilette wakwihagarika zankare ntizize. Iki nacyo ni ikimenyetso mpuruza. Ikindi twavuga rero ni ukuba wumva testicule zikurya. Utunu dusabo iyo wumva duhora tukurya nacyo ni ikimenyetso mpuruza. Ikindi utabura kuvuga ni ukureguka cyangwa se kumanuka kwa testicule. Kwa twa dusabo tw'intanga iyo twamanutse tukagera hasi nabyo ni ibikwereka yuko prostate yawe ifite ikibazo. Ikindi twabura kuvuga nuko hari igihe usanga na testicule twadusaba tw'intanga twarajemo amazi harimo akabyimbamo imbere ari gukoramo kumva ni nk'amazi arimo, ibi nabyo ni ikibazo. Kubyimba ku ruhago nabyo twabivuze, ushobora gusanga ku mugabo yarabyimbye uruhago nawe akabibona ko rwabyimbye. Icyo nacyo ni ikimenyetso mpuruza kikwereka yuko wagombye kujya kwisuzumisha uburwayi bwa prostate, by'umwihariko niba urengeje imyaka 45 ukaba ugomba kubigira byihuse. Ikindi tutabura kuvuga nuko mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina usanga mu gihe cyo kurangiza uyu mugabo ashobora kurangiza amaraso cyangwa se yagira igihe cyo kurangiza ugasanga arokerwa araribwa cyane. Iki nacyo ni ikimenyetso mpuruza ku bagabo. Ndetse niba wumvise watangiye kugaragaza ibimenyetso, ni byiza ko waba uhagaritse imibonano mpuzabitsina n'umwashakanye hanyuma ukabanza ukagana kwa muganga. Ikindi utabura kuvuga rero nk'ikimenyetso by'umwihariko ku bagabo nuko muri cya gihe cyo kubonana n'umwashakanye hari igihe n'ubundi acika intege bigahagarara burundu, ubushake bukagenda burundu, ndetse no kurangiza ntibibeho. Impamvu kutarangiza bitakibaho ni uko abatakibaho sekresiyo cyangwa se gucurwa kw'intangangabo, ibi byorohereza ubushake bw'umugabo. Ikindi twavuga rero ni uko igihe umuntu ari kujya atangiye kugaragaza ibi bibazo by'uburwayi bwa prostate bugeze ku rwego rukomeye cyane, nuko nanone ashobora kujya ajya kurangiza ariko amasohoro akamanuka. Iyo tuvuze akamanuka nibyo bita retrogradation, nuko igusohora ariko ugasohorera mu ruhago. Iki nacyo ni ikimenyetso gikomeye cyane ku bagabo kikwereka yuko uburwayi bwa prostate butangiye no kuvamo kanseri. Ibi byose ni ibimenyetso rero ariko tuvuga ko biboneka ku bagabo by'umwihariko utabibona ku bagore. Wenda kugira ngo dukomeze dusobanukirwe kuri ubu burwayi bwa prostate, nyuma y'uko usobanukiwe ibimenyetso, aho nawe uyumvamo kimwe, bibiri cyangwa bitatu ukaba wavuga uti nkurikije imyaka yanjye reka njye kwisuzumisha, niba ngira ikibazo cyo kwihagarika mu buryo bugoranye, niba ngira ikibazo cyo kurangiza mu buryo bugoranye, niba narabyimbye ku ruhago, niba utangiye kugira ikibazo cyo kuribwa uyu mutsi wa prostate reka njye kwa muganga. Ubundi iyo turi kuvuga ibimenyetso by'uburwayi birashoboka ko hari indwara zahuza ibimenyetso, ukavuga uti nshobora kujya kwihagarika inshuro nyinshi nijoro ari ukubera isukari nyinshi, ari ukubera ko ufite diyabete. Ariko niba bikubayeho kandi uburwayi bwa diyabete ubasha kubukontrola ufata imiti neza, nabyo bigakaba bigikomeza muri ubu buryo, nabyo byakubera ikindi kimenyetso cyo kwitaho ukamenya ko prostate yawe imeze neza. Ikindi twakurikiza wenda ni ukubasha kumenya ibitera iyi ndwara muri rusange. Wenda mbere gato yuko tujya kubitera iyo ndwara, hari ikintu wari uvuze kimwe mu bimenyetso njye nangizeho amatsiko. Wari uvuze ko umuntu ashobora kujya kwihagarika ariko inkari ntizishireyo. Ntabwo mbashije gusobanukirwa uburyo umuntu yihagarika inkari ntizishireyo. Sinzi niba wabidusobanura mu buryo bwimbitse. Yes. Kwihagarika iyo umuntu yamaze kurwara prostate yumva ashaka kwihagarika ariko yagera ku musarani akihagarika inkari nkeya, ahubwo iyo amaze kuva ku musarani we yisanga zagiye zishoka mu mwenda w'imbere.
uko niko kwihagarika ntizishireyo cyangwa se nanone nyuma y'iminota ibiri akumva ashatse kujya kwihagarika kubera yuko zitari zashizeyo ubwo none twaje tugiye kubitera ya prostate yes bimwe mu bitera uburwayi bwa prostate rero ni ukwangirika kw'amaserire ubundi serire ni ingirangingo ni ingirangingo ziba zigize urugingo runaka serire ubundi kugira ngo yiyubake ikreya cyangwa se umunsi ku munsi icura icyo bita abasirikare barwanirira umubiri iyo rero urwo icyo gice ingirangingo zashwanyaguritse zitabasha kwiyubaka zitabasha kongera kurema izindi ngingo zisimbura izangiritse uwo munsi by'umwihariko niba ari ku rugingo rwa prostate ibindi byo bishobora kuviramo ubuntu umuntu uburwayi bwa prostate ikindi no kwikinisha cyane bikomeye hari igihe abantu bagihura n'ingeso yo kwikinisha bikagiye baviramo imyitwarire cyangwa se dependance aho yumva cyangwa se agira ikibazo cyo guhora yikinisha ibi bikageraho byangiza prostate ikabyimba iyo rero prostate yabyimbye ku buryo bukomeye cyane icyo twita hyperplasia ni hahandi usanga mu kujya kwihagarika inkari zitaza cyangwa se no kubona n'uwo bashakanye yajya kurangiza amasoro kajya mu ruhago ibi nabyo rero ni ikibazo gishobora guturuka mu kwikinisha bikakuviramo uburwayi bwa prostate ikindi twavuga rero ni ku bantu bakoresha imiti tuzi nka za Viagra cyangwa se amastimira yongera ubushake ku buryo budasanzwe ubundi imiti ntabwo ari myiza reka mbivuge gutya ntabwo ari myiza kubera yuko yongera umuvuduko w'amaraso mu mitsi iyo yongera umuvuduko w'amaraso mu mitsi rero ushobora kugiraho ingaruka ugasanga valve z'umutima ziraturitse ugasanga wa mutsi wa prostate nawe uraturitse cyangwa se niba uyu munsi wakoresheje Viagra ejo utayibona ugasanga wa mutsi ntabwo wongeye gutwara amaraso neza ibindi byafectinga no kohereza amaraso menshi bituma prostate ishobora kwangirika nabyo bikaba byakuviramo uburwayi bwa prostate ikindi twavuga rero kiboneka nko kubakuze nkuko twabivuze ko ishobora kuboneka ku bagabo bafite imyaka 45 kurangiza no guhindagurika kw'imisemburo ubundi uko umuntu agenda akura hari ingirangingo zigenda zigabanuka mu buryo bw'imisemburo ugasanga umusemburo wawe uburyo wacurwaga byihuse bigenda bigabanuka iyo rero umuntu ageze muri iyo myaka usanga ya misemburo icurwa niba ari testosterone ku bagabo cyangwa se niba ari ya misemburo bita dopamine y'ubwonko ifasha kongera kongera icyo bita iruba cyangwa se ubushake ugasanga kumba umugabo ukagenda ikura igenda igabanuka ibi nabyo rero nibyo twisanga byagize ikibazo kuri prostate uko umuntu agenda akura ikindi rero tutabura kuvuga nuko ishobora kuboneka iyi ndwara mu byo twita amagene ishobora kuzamo iri mu buryo buri genetique aho ushobora gusanga umugabo yayihaye umwana yabyaye ikindi nubwo aha twavuga yuko atari kese zifite pourcentage nyinshi ahubwo icyo twavugaho cyane nanone dusanga mu buzima busanzwe ni ku bantu bashobora kugira ibibazo bya obesite umubyibuho ukabije nawo ushobora kugira ikibazo cya prostate umuntu umubyibuho ukabije si ikibazo cya prostate gusa wagira ikibazo ku mutima wagira ikibazo ku mugongo ariko by'umwihariko bya biru bufite bicikamira wa mutsi wohereza amaraso muri prostate ibi ngibi bikaba byakwangiza prostate ugasanga ugize icyo kibazo muri ubwo buryo ikindi twavuga muri style de vie imibereho y'ubuzima dusanzwe tubayemo umunsi ku munsi ni ku bantu banywa itabi itabi rirangiza kuko rituma ryica amaserire mu mubiri ryigenda ryica ingirangingo z'umubiri wawe uko rero zigenda ziryica ingirangingo ushobora kwisanga ukoresheje itabi ku myaka 20 ku myaka 30 ugatsangira
kuba wagira ikibazo cya prostate muri ubwo buryo. Muri rusange rero wenda ibyo ni bike yamvuze, ariko ibyo ni bimwe mu bishobora gutera uburwayi bwa prostate umuntu akisanga yagize iki kibazo yibazaho cyaturutse, ariko muri rusange ukaba wakwibona muri ibi twagiye tuvuga. Muganga urakoze kuba utubwiye uburyo umuntu ashobora kwandura iyi ndwara ya prostate. Ariko se ni izihe ngaruka noneho umuntu ashobora kugira igihe yamaze gufatwa n'ubu burwayi bwa prostate? Yes, murakoze cyane. Ubundi uburwayi bwa prostate ni uburwayi bushegesha umubiri, kuko hari benshi tujye tubona baraye kubera kutihagarika, kandi buriya umubiri w'umuntu ugomba kugira ibyo winjiza ariko ukagira n'ibyo usohora. Igihe rero bigaragaye yuko atabasha gusohora inkari, usanga bamwambitse sonde imufasha mu kugira ngo yihagarike. Ingaruka ni nyinshi rero, urumva hari ingaruka ku buzima, hari ingaruka mu mibereho. Ikindi ni uko usanga niyo watangiye kubona biriya bimenyetso, ni ukutagira ubushake. Kutagira ubushake by'umwihariko ku bagabo, ari naho twatanga inama. Hari abumva yagize ikibazo cy'ubushake, kubura ubushake, akaba yakwirukanka ajya kugura umuti atabanje kwisuzumisha, akaba yakwirukanka muri farumasi akagura Viagra atabonanye na muganga. Inama rero natanga nko kuri iyi kesi ni ukugira ngo niba uzi kurengeje imyaka 45 ukaba wagiye wibonaho bya bimenyetso, kuko biriya bimenyetso ntabwo biza gutyo gusa, biza icyabanje ari ukubura ubushake. Icyiza rero ni uko umuntu yabanza no kwisuzumisha akamenya ko ari cyo kibazo cyangwa se atari cyo. Ikindi twavuga rero nk'ingaruka nanone ikomeye, nuko usanga uyu muntu wagize ikibazo cya prostate ntabwo kubonana n'uwo bashakanye babigishoboka. Iki ni ikibazo gishobora gufata mu buryo buri sosiyale, mu buryo bw'umuryango, umuryango ukangirika. Izi ni ingaruka rero muri rusange, cyangwa se ugasanga bimuviriyemo kumubaga urugingo rwa prostate. Izi ni ingaruka muri rusange rero zishobora gufata umubiri, ariko muri rusange nuko tugiye tubona hari abagira biriya bimenyetso, akahita yumva ko ari ikibazo cy'ubushake, agashaka ibyamufasha by'ako kanya, kandi ibyo ari gushaka byamufasha ari byo bishobora gukomeza byongera uburwayi bwa prostate, kandi bwakavuwe bugakira. Tumaze kureba noneho ko ingaruka bishobora kugera ku muntu, ariko se birashoboka ko uburwayi umuntu wamaze kubwandura ashobora kubwivuza bugakira? Icyo ni kimwe. Cya kabiri, ese umuntu yabwirinda gute kugira ngo noneho atazaba yafatwa n'ubwo burwayi? Yes, murakoze cyane. Ubundi nkuko twatangiye tubivuga, Relax Life Center dukora ubuvuzi bukomatanyije, ubuvuzi bw'inyongera. Bimwe rero mu byafasha umuntu yaba ari uwarwaye uburwayi bwa prostate tuba tubifite. Ikindi nuko kandi muri Relax Life Center hari uburyo udashobora kuvurwamo indwara ufite, ikaba ari indwara idashobora gukira ariko ikaba yakubera umuturanyi mwiza. Iyo tuvuze ikintu cya indwara yakubera umuturanyi mwiza, ni ya ndwara warwara ariko ntigutere izindi complication. Hari abarwaye prostate ariko akaba yabasha kubonana n'uwo bashakanye nta kibazo, hari abarwaye prostate ariko akaba abasha kwihagarika nta kibazo. No kuba ari uburwayi budakira, aho mvuga ko ushobora kuba butakira ukakubera umuturanyi mwiza, naho wabumarana igihe kinini ugasanga bwakuviriyemo kanseri, kandi wagera no kwa muganga bakakubwira ko byamaze kurangira. Kuko kanseri ni igihe amaserire zangira ngingo zose ziba zarangiritse kuri urwo ruhande, nta buryo bwo kugira ngo zongere ziyubake. So rero iyo turi kuvuga biriya bimenyetso, ni ukugira ngo niba wibonaho ibimenyetso bibiri cyangwa bitanu, ube watugana twebwe icyo tugufasha ni ukugira ngo tuguhe imbonerahamwe y'imirire yafasha kongera ubuzima bwa prostate, hanyuma tube twaguha na za nyongeramirire cyangwa se aho dusanze hari imitsi yatangiye kuba inactive nk'uriya mutsi wa prostate, tube twagenda tugufasha muri ubwo buryo. Rero hari muri rusange imirire ishobora gufasha uyu muntu ufite ikibazo cya prostate, aho twavugamo nk'ibinyampeke ku muntu uyirwaye mu buryo bworoheje, cyangwa se ku muntu wifuza kwirinda mu kuba yayirwara. Duhereye kuba uyirwaye rero,
ni byiza gukoresha ibintu by'ibinyampeke aho twavugamo nka soya ubunyobwa n'ibindi binyampeke byose za sesame ibyo byagufasha kubera yuko byongera zinc mu mubiri wawe ikindi twavuga rero ni ibiribwa bafite icyo bita ricopine ricopine ifasha mu kongera nanone vitamine B mu mubiri wawe aha twavugamo nk'amashaza twavugamo ibishyimbo twavugamo inkeri pome twavugamo amashu ibi byo ngiye bifasha mu buryo bwo kongera vitamine B ari ibikenewe mu mubiri wawe ikindi twavuga rero ni ibiribwa bikomoka mu mazi cyangwa se biboneka mu mazi nkaho twavugamo amafi ibi nabyo birafasha mu kugira ngo birinde prostate yawe ntitwabura kuvugamo na green tea kuko irafasha aha ni ku muntu wamaze kugira uburwayi bwa prostate akoresheje ibi ngibi ku rugero ruri hejuru bishobora kumurinda complication cyangwa se yabikoresha igihe kinini ugasanga prostate ye irakize cyangwa se akabikoresha mu gihe arindiriye kuba yatugana kugira ngo tugende tumuha za therapy dukoresha mu kumuvura hanyuma warubajeti rero nk'umuntu nanone ushaka cyangwa se wifuza kumenya uburyo yakwirinda ubu burwayi ubundi kwirinda uburwayi ni ugukontrola ubuzima bwawe birumvikana buriya uburyo wo kontrola ubuzima bwawe hari umwuka duhumeka hari ibyo turya hari na sosiyete tubayemo ibyo byose bishobora gufavoriza uburwayi kuba twahura nabwo ariko tuvuze nko kuri prostate hano ikingenzi wifuza kwirinda prostate ni byiza kunywa amazi ahagije buriya n'umuntu wamaze kugira uburwayi bwa prostate kunywa amazi menshi ku kigero kiri hejuru biramufasha kuko byorohereza uruhago byorohereza impyiko gukora neza byorohereza gusohora ya myanda yafunze umutsi wa prostate hanyuma rero kuwifuza kwirinda ubashije kurya inyanya mbisi zirafasha kuko zikungahaye kuri ricopene ndetse no kuri zinc ifasha ku buzima bwa prostate ikindi ni ukurya imbuto by'umwihariko nka pome ibinyampeke twavugamo nka soya by'umwihariko ikindi ni ukwirinda ibintu bikangura umubiri twavugamo ibintu bikangura umubiri twavugamo inzoga twavugamo bya bindi bistimira umubiri byongibye za viagra zongera ubushake kubyirinda ikindi nuko rero ari byiza kwirinda itabi nkuko twabonye uko zangiza amaserire ari byo byorohereza uburwayi bwa prostate ikindi twavuga rero ni ugukora imyitozo ngororamubiri kugira ngo umubiri wawe uruhuke ubashe gusohora imyanda ndetse winjize n'umwuka mwiza mu mubiri wawe ibi ni ibyagufasha mu buzima busanzwe wifuza kurinda kwirinda uburwayi bwa prostate by'umwihariko ibi ngibi ubitangiye ku myaka 40 ukageza ku myaka 45 ukazajya kwisuzumisha ukareba prostate yawe wazasanga prostate yawe imeze neza nta kibazo hanyuma rero wagira ikibazo mu buryo bwo kuba waramaze kumva bya bimenyetso cyangwa se uyirwaye ushobora no kuba wagana Relax Life Center tukagufasha muri bwa buryo bwose dukoresha yaba ari kuvura yaba ari kugufasha mu nyongera mirire ubukenewe zifasha prostate yawe gukora neza muga umuntu wiyumvamo kimwe muri bimenyetso cyangwa se akaba bizi ko afite ubwo burwayi n'undi muntu wese wifuza kwirinda mumufasha iki yababona gute yes umuntu wifuza kwirinda hari inama twatanze hanyuma rero uko watubona cyangwa se uko tubafasha ubundi iyo ugeze muri Relax Life Center hari suzuma rusange tumanza kugukorera cyangwa se hari kuganira nawe ukaba ufite aho wisuzumishirije ugatubwira uko bimeze hanyuma rero muri bya suzuma rusange harimo ubujyanama ubujyanama yaba ari ku mirire yaba ari ku myitwarire ubundi tugiye tubona indwara nyinshi ko zishobora guturuka mu mibereho ya buri munsi yaba ari mu mirire yaba ari mu myitwarire so rero muri rya suzuma rusange ubukeneyemo n'ubujyanama ku mirire hanyuma rero aho dukorera Kimironko iruhande rw'urusengero bita Fosco ya Gospel Church aho ni Kimironko hirya ya Marine Supermarket
umurongo wacu wa telefone yaba ari kunyunganizi yaba ari ibyo tutavugiye mu kiganiro ku bw'umwanya yaba ari kudusaba rendez-vous wifuza kudusura yaba ari kutubaza byinshi bitandukanye ni 07 8 8 30 23 63 68 uwo murongo ukaba ubona no kuri WhatsApp no kubari hanze ubanjeho Presidesa 50 namwe twabasha kuganira namwe murakoze ndaka nchimire buri wese wari udukurikiye muri iki kiganiro kandi nchimire by'umwihariko Desire umuganga Desire wabashe kudufasha kandi twizeye ko no mutatu uzakugana ukadufasha kugira ngo abakunzi bacu babashe kugenda basobanukirwa ibibazo bigendanye n'ubuzima yego murakoze cyane turahari igihe cyari cyo cyose murakoze cyane rero ibigano byacu byo kusezana TV byo birakomeza